ndero kwendizange urante tinavuma mbaderanze gasitiri bwanje ikirezi cyanje nimeze neza kampani kugenda itera imbere ariko nkeneye guhindura amakantu cyo bise impinduramatwara cyangwa evaluation mu gifaransa umusekirite nawe uri kuzana ibintu by'idedaro turi gushaka agafaranga hano amasaha ageze rwose umusekirite ngiye kumwirukana kambazi nawe ngihamagara ikibazo kibwira na wa muntu ukunda kutwamamariza agenda yamamaze ko turi gushaka abakozi bashya bafite impano kuki kumupasa haro ariko ejo ni wowe ukoze nibiki wagiye gahunda dufitanye yagunda nyine yo gukora impinduramatwara muri kampani yacu ntambwira ko wabyibagiwe niba ukibyibuka nta kibazo ubwo rero ugenda ubwire wa muntu wacu si umuzi icya kinini nyine gitanga amakuru kiriya kitwamamariza ukibwire ko uyu munsi turi gushaka abantu bashyashya muri kampani yacu kandi bafite impano zigiye zitandukanye ni nk'ibyo ngo ibyo duhurira ahandi kuri cya gipangu ihute ubu ngubu ugende hafi kuhagera amasaha yatugeranye ihute ndaje mu kanya ndabona uzavamo umukozi mwiza ndabona wubahirije n'igihe bose yamamaye ngo kugushaka rero hari ibindi bintu ashaka kutangaho itangazo ok ndumva ari byiza neza abantu wenda nimaze igihe ndi umushomeri urabona ko nakaka wenda nimfite cyagiye kagiye pe ahubwo ndumva twakihuta tukajya bavuga nisaba koko ndumva uri muri mudu katwihuta dutegereje arara umaze igihe n'isima ikibazo utuma n'isima umaze igihe n'isima gasikira utuma n'isima ntago babafana umva niba ari umuntu mwiza ku isi mukobwa mwiza w'icyuki nakubwiye ko ari jyewe usetse se neza ni igiki kuri kuri mwiza umva nkubwire wabishima ari uko ntagukubitira igisuzi kikabanza kikagutembagaza kikagutura mu cyumba iwawe narimbuze ibyo ugiye kurata ibyo bibuno byuzuye b'imisozi n'ibyo wari ugiye kumbwira shimye ko bivuze nyine ikibuno mpaguruka ikirebe wakibonye n'igisi urebe n'igisi gutyo
Ayo matangazo haraza kuzamo n'impano z'abantu bafite ibibuno byiza. Mumubanga. Gose pe ibyo nabyo n'umbya guhesha kazi. Ngisenyuka, isenyutse ite? Wowe nago uri umukobwa. Hago wavuze yuko ugiye kuzana mayo mabuno, abagabo bandi bagasenya ingo, abagore bakaza guteza kavuye muri kampanye bavuga yuko abatwariye abagabo. Idindi ziterambere ry'abandi. Ako niki bakiri kuvuga, cyo kigiza ibyo bitoki byacyo n'ikigaye igikomakoma iherena ry'abandi. Wako kuntu ugiye kimbabaje kugutwe. We kitwaza ibyo bintu by'ibitoki, ongera ko bidindi ziterambere rya kampanye we. Aku bundi muratwara mufite ngaje tukagenda kubaranjije no kubitegura kare. Apo aho nisanze cyo. Ahubwo ngwino tugende mu sebereze hariya. Ndijyana tugende. Ndijyana. Jesus! Cena hari de demia de wetimbe. Aro. Mbavuraka. Itubwira ko ibintu byahindutse. Mubira hindutse. Kuyanzi ya orange ya indi nyine. Nenye dukunze kubikamo ibintu bya depo yacu. Yungiye niyo bahita bazo. Ndabona tunageze reka tugende tunayinjire nari. Yigo ni mutebuka natwe twageze ko. Uretse yihe? Dore ngiyingi yanga imbere. Eh, ni twahageze. Oranta tema vuma mbaderanze gasitiri wanje, ikirezi cyanje. Oranta tema vuma mbaderanze gasitiri wanje, ikirezi cyanje. Oranta tema vuma mbaderanze. Zari ya wabwiye rero inama yacu yerekeye ukuntu abantu nk'amwe bamufite impano zigiye zitandukanye nka kompeta kampani yacu iri gushaka kurokirita abantu bagiye bafite impano zigiye zitandukanye kubera ko urongo ubyibushye cyane ufite amabuno manini yatubwira icyo ashoboye kugira ngo tubone ukuntu twamuhakaze. Murakoze. Nitwa Gaju, mukobwa mwiza cyane useka amasaro agasese. No rero ndayifite ikiza kuyibagaragariza ni ibiri mu mabuno yanjye. Eh Gaju, urakoze namaze kukwandika. Nese ibyo bintu uvuze byo mabuno yawe byafasha iki mwiterambere rya kampani yacu? Urakoze. Nkuko nababwiye rero ibintu biri mu mabuno yanjye. Mabuno yanjye nkanje Gaju harimo ibintu by'ibisuzi cyane. Ubita igisuzi po. Ubundi gihuri hagasohokamo gaze nziza cyane itanga icyo bita shisha bimera. Ibimera byanyu rero ugasanga bikungahaye ku ntungamubiri nyinshi zituma bikura neza ubundi ibintu bikagenda neza. Gusa wenda mwaza kumpa mwanya nkaba kubitira nk'igisuzi kimwe mukareba ukuntu kizaba kimeze mu kuzamura ibimera byanyu. Oh my god. Yarakoze kwipresenta. Ariko mbere yuko twumva ibyo bintu bya bituruka muri icyo kibundo cyawe. Kwanza tukumva mugenzi wawe na wakatubwira icyo yaduteganyirije.
murakoze. Mumana mwe mumaze kumva ibigwi byo nguyu urekuri gisuzi ngo nigaju. Gusa ngiye biransekeje. Nanjye nuko mubibona naje nambaye ingofero, naho ubundi mfite kagasatsi keza cyane. Kakandi kazajya gakurura ba bakobwa bose bakaza gukorera amahanga. Kandi buriya ni nabwo ubutunzi bw'inuze bwa kampani yanyu bwagenda da. Sekretari urabyumvuta? Sekretari! Sekretari! Krame boss. Kiso! Hano wana hereye kuva kare cyakukwirukana. Reka tubireke dukore icyatuzanye. Musore ndumva rata wowe ufite projet nzima. Ndabona sekretari wanjye aratangiye kugupfira. Utundi dukobwa twagiye natuza. Twakakira uwo nimba ari gaju. Kwanza katwereka uwo muzigo w'ukuntu navuga twumve nimba usa undinga weri bimera byajyaza. Yumva nk'umuziki na none ukabifasha gukura neza. Rekanirekana impano yanjye. Nyanganira gato gaju. None ubwo byene bituruka mu kibuno se byabyagiye mu maboko kuko muri gukora za pompaje. Fata imyuka neza mbona ukuntu ntubiturwa rusuzi. Funke! Urimwe kabiri!